haleluya. Hari byinshi wabasha gutekereza ukumva bitashoboka, ariko naje kukubwira iri joro cyangwa se aya manywa ngo biracyashoboka. Haleluya. Maje kubasuhuza mwese mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana bane namwe. Mbere na mbere ndabanza kubibwira kuko kwivugana umuco mwiza w'abantu bagiye kuganira ijambo ry'Imana. Mazina yanjye nitwa Kuradusenge Moise, ndi umusore ushima Imana. Haleluya, haleluya. Katubanze dusenge mbere na mbere yuko twumva ijambo ry'Imana, tubanze dusenge kugira ngo Imana ize kubana natwe muri iri sengesho cyangwa se muri iri jambo ry'Imana tugiye kumva muri aya masaha. Mana mu izina rya Yesu turagushimiye kubera ko uri umwami w'abami, izina ryawe nirishimwe. Turagushimiye kubera ko twese waturemye uturemera imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo, izina ryawe nirishimwe. Tugushimiye aya masaha tugiye kumva ijambo ryawe, reka mwuka wera bane natwe mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane rero, turabatumiye kugira ngo abari mu kazi, abari mu mpande zitandukanye, abari muri Afrika, abari mu Rwanda, abari mu bihugu bitandukanye byo hanze, mwese kugira ngo mutegere amatwi ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni inkota ityaye, ni umutsima utera imbaraga, ni ijambo rifatika, ni ijambo rirema ibitariho, ni ijambo ribasha gukora imirimo irenze y'abana b'abantu batekereza. Nakurarikira kugira ngo uryoherwe no kuryumva, ugire inyota yo gushaka kumva Imana bundi busha. Haleluya. Ni byiza ko wagira inyota yo kumva Imana, kuko iyo biteze amatwi nayo ibasha kukumva. Haleluya. Aya masana bazana intego ivuga ngo biracyashoboka. Haleluya. Biracyashoboka. Biracyashoboka. Nyumva neza wa mugabo, biracyashoboka. Nyumva neza wa mugore, biracyashoboka. Warubyubiriko we, biracyashoboka. Wishiraho iherezo bitararangira, ahubwo iki na finali nimara kuza, iki na finali biracyashoboka. Haleluya. Wicike intege ngo usubire inyuma, ngo utekereze inyuma hawe, ahubwo hanga amaso Yesu Kristo, kubera ko hari ibyo ashoboye utabasha gushobora. Haleluya. Reka twumve Imana bundi busha, twumve Imana mu mitekerereze yacu, ndakubwiye ngo biracyashoboka. Haleluya. Munyemerere twumve ijambo ry'Imana, dusome Bibiliya, twumve icyo Imana ivugana natwe muri aya masaha. Kadusome ijambo ry'Imana, turasoma mu gitabo cya Yobu. Turasoma mu gitabo cya Yobu ibice 8 umurongo wa 7 wonyine. Aravuga ngo nubwo itangira ryawe ryari rito cyane, ariko amaherezo wakunguka cyane. Amena. Katwihute twongere dusome irindi jambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice 19 umurongo waho wa 25 na 26. Aravuga ngo abigishwa babyumvise barumirwa cyane, bati ubwo bimeze bityo ninde ushobora gukizwa? Yesu arabitegereza arababwira ati ibyo ntibishobokera abantu, ariko ku Mana byose birashoboka. Haleluya. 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 Jambo ry'Imana riratubwiye ngo muri Yobu ibice 7 umurongo wa 8 ngo nubwo itangira ryawe ryaba rito cyane, ngarika amaherezo wabasha kunguka. Ngo nubwo itangira ryawe ryaba rito cyane wa mugore we, amaherezo wabasha kunguka. Nubwo watekereza ukabona ko nta mafaranga ufite, ukabona ko nta rushoro ufite mu byo ugiye gukora, ariko ndagutangariza ngo amaherezo wakunguka. Nubwo watekereza ukabona nta nzira, ugatekereza ko bitazacamo, ariko aya masaha naje kukubwira ngo amaherezo wakunguka. Haleluya. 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 Ndabona hari byinshi byakujana kure, hari byinshi byatumureka inzira yo gusenga, hari byinshi watekereza ukabona nta nyungu irimo, hari byinshi wavuga ukabona bitazavamo. Haleluya. Hari byinshi wabasha gutekereza ukumva bitashoboka, ariko naje kukubwira iri joro cyangwa se aya manywa ngo biracyashoboka. Wewe uneza amatwi aya masaha, wewe uri kunyumva, wewe waretse imirimo yawe, ugaparika imodoka yawe, ukareka kujya mu kazi, ukagasubika, ukumva Imana uri mu kazi, ndakubwiye ngo biracyashoboka. Mu kazi bakugambanira ukabona uri hasi, ariko biracyashoboka. Haleluya. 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 Hari ikindi gice nakunze cyane, abigishwa ngo baramubajije ngo maze Yesu arababwira ngo ibi nibishobokera abana b'abantu. Yabonaga ari ibintu bidashoboka, abona ari ibintu atakwishoboza, abona ari ibintu atakwigezaho, abona ari ibintu atakandagizamo amaguru, ariko Imana yo mu ijuru irababwira ngo ibyo ntago bishobokera abana b'abantu. Ngariko bigeze ku Mana Data, iyo bimaze gukandagirwamo na Yesu, iyo bimaze gusubizwa, iyo bimaze gusubira mu nyungu, haleluya, iyo bamaze kumva Imana
ku buzima bwabo byose bibasha gushoboka. Abarozi bahaguruka ariko Imana iyo yategetse, ikiganza cy'Imana cyakoze, ikiganza cy'Imana cyacakiye, tubasha kunguka. Abantu baguhagurukira, abantu bakugambanira, ariko Imana yageze mu byawe byose birashoboka. Ndakubwiye wa musore we, nyumve neza, Imana niyo ibasha kurengera bayo. Niba ushaka kumva Imana ku buzima bwawe, ca bugufi usenge. Niba ushaka kumva Imana ku buzima bwawe, niba ushaka ko haza ibyiringiro mu buzima bwawe, ca bugufi wubaha Imana. Oh haleluya, biracyashoboka. Haracyari impamvu nyinshi zatuma uza gushaka Imana, nubwo uri kuyirengagiza muri aya masaha, ariko urayikeneye. Ndakubwiye ngo aya masaha egera Imana kuko biracyashoboka. Kurura Imana kuko biracyashoboka. Muririmbyi yararimbye ngo nta mahoro yuzuye ngo twabona muri iyi si. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo nta mahoro yuzuye ngo twabona muri iyi si, ngo kwa data niho gusa ngo hasendereye amahoro. Twakwihesha amahoro muri iyi si, tukumva ko ibintu ari sawa, tukumva ko ibintu ari uburyohe, ariko ngo nta mahoro burya yuzuye twabona muri iyi si. Ngo kwa data niho gusa ngo hasendereye amahoro. Icyo gihe ngo umutima uzatuza, ndetse numara gutuza n'umuco uzaba mwinshi. Ariko niba dukurikiye inzira y'amasengesho, oh haleluya, haleluya, haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo nta mahoro yuzuye muri iyi si. Wabasha kurya neza, wabasha kwambara neza, ariko umugabo akagukubita. Wabasha kurya neza, wabasha kwambara neza, ariko ukabura urubyaro. Wabasha gutuza ugatunganirwa, ukagira amasambu, ariko abarozi bakakugendaho. Ariko izo karanda ya masaha ndashaka kuzikubitisha imbaraga z'amasengesho. Izo karanda ya masaha ndashaka kuzikubitisha izina rya Yesu. Iyavuze ngo biracyashoboka, ikavuga ngo iduhagazeho, ikavuga ngo iri kumwe natwe, iyo ndayihamagaye ngize tugenderere muri aya masaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Nagira ngo nkwibutse ko kiriya kirema cyari kiri ku irembo ryitwa Ryiza. Ntabwo cyafashe umwanya wo kuja mu isoko, nta nubwo cyafashe umwanya wo kwicara mu kabare, nta nubwo cyafashe umwanya wo gusambana, ahubwo cyagiye kurindira Yesu, kimurindira ku muryango w'urusengero, kubera ko ari izina rikiza, kubera ko yabonye abana b'abantu ntacyo bamumarira, barazaga bakamuhereza, akabasaba bakamuha, akabasaba bakamuha, bakamuha amafaranga, bakamuha ibyo bafite. Ariko umunsi umwe, isaha y'isa 9 igeze, Imana igiye gukora imirimo, Imana igiye kwitamurura. Hahandi nababwiye ngo haracyari ibyiringiro, hahandi nababwiye ngo biracashoboka. Imana igiye gukora, Imana igiye gutabara. Ifata Yohana na Petero ibashiramo umwuka wo kujya gusenga. Haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Yesu ndakumva, uri umwami w'abami, izina ryawe nirishimwe. Ngo bafata bajya mu mwuka wo kujya gusenga, ngo bagiye mu mwuka wo kujya gusenga, ngo maze barifata batera intambwe, ngo baragenda, ngo bageze ku rusengero, ngo bahasanga cya kirema gisabiriza. Ngo na n'ubundi ntabwo cyari cyasibye, nta nubwo cyari cyarambiwe. Ndakubwiye ngo reka kurambirwa mu masezerano. Wewe unyumva uri muri Amerika, wanyumva uri mu Rwanda, wanyumva uri i Kigali, wanyumva uri mu majyaruguru, reka kurambirwa icyo Imana yavuganye nawe izina rya Yesu Kristo, kubera ko ari Imana ivuga ijambo ikarihagararaho. Icyo kirema cyararindiriye, ntabwo cyarambiwe ngo gihaguruke kigende, nta nubwo cyatetsutse ngo kigende, nta nubwo cyavuye mu mwanya, ahubwo cyakomeje kuririmba ngo nzakunambaho, nzakunambaho, nzakunambaho. Ibibazo byaza nzakunambaho, inzara yaza nzakunambaho, abana babura nzakunambaho. Ngo maze kinamba kuri Yesu, gitegereza gukora kw'Imana. Ngo maze Petero na Yohana bahageze, turumva Imana muri aya masaha, turumva Imana ku buzima bwacu. Ngo maze Petero na Yohana bahageze, ngo bamaze kuhagera, bamaze kugera kuri uwo muryango, bahasanga cya kirema. Ngo maze cya kirema ngo kibabonye, kibona n'abantu bambaye neza, kibona n'abantu bambaye amakoti, kibona n'abantu bambaye inkweto nziza, kiravuga ngo ababo barampa gatubutse, barampa agafaranga gatubutse. Abangabo barakama, abandi bakanyimye, ariko ababonda baronkeraho. Ngo maze ngo Petero na Yohana batera intambwe, ngo baracegera. Bamaze kucegera, ngo kirababwira, ngo kirabasaba ngo nibamuhe. Ngo maze Petero na Yohana baramubwira ngo ifeza n'izahabu ntacyo dufite, ngo ariko icyo dufite ngo mu izina rya Yesu turakiguha. Ngo maze baramubwira ngo wowe icyo urakora ni kimwe, kondisiyo ni imwe. Kondisiyo y'abanyamasengesho ni ugusenga, kondisiyo y'abanyamasengesho ni ukubaha Imana, kondisiyo y'abanyamasengesho ni uguhagarara mu kuri no mu mwuka, kondisiyo y'abanyamasengesho ni uguhagarara mu mbaraga z'Imana. Ngo maze ngarababwira ngo kondisiyo ni imwe, kondisiyo ni ukutureba.
haleluya. Kondisiyo ni ukutureba ngo maze nacyo kiravuga ngo ibyo byoroshye ndabareba mu izina rya Yesu, ngo maze kirabitegereza kirabatumbira gihera hasi kigeza hejuru, ngo maze ngo Petero na Yohana umwuka w'Imana ubajyamo, umwuka wo gutegeka ubajyamo, umwuka wo guhagurutsa ubajyamo, ngo barakibwira ngo haleluya, Yesu Kristo Elohimu turakumvura umwami w'abami, ngo barakibwira ngo ifeza n'izahabu ntacyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu, haguruka ugende. Ngo uwo mwanya bakibivuga ngo maze ngo kirahaguruka, uwo mwanya bakibivuga ngo maze kirahaguruka, ngo kirahagarara, ngo ubugomba bore burakomera. Bishatse kuvuga ngo uyu munsi umuntu wese wakurikira ijambo, uyu munsi umuntu wese uri kumva Imana, nubwo itangira ryawe ryaba rito, nubwo wowe wicaye utagomba kwicara, nubwo ubuzima bwahagaze, nubwo bakunyaze ibyawe, nubwo ubukwe bwawe bwicara bupfa, nubwo wabuze urubyaro, nubwo uburwayi bwabaye urwayi, ariko rero uyu munsi izere Yesu umenye ko bigishoboka. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo, izere Yesu umenye ko bigishoboka. Numara kumenya iyo password yonyine, numara kumva iyo password yonyine, uhaguruke mu mbaraga z'Imana. Haleluya. Levo Imana ishobora byose, ndakumvura uratangaje Yesu, mirindi yawe ntigahweme ku bana bawe, ngo maze muri izo mbaraga zirahaguruka. Nanjye mpagaze mu butware nahawe n'Imana, haguruka ugende. Mpagaze mu mbaraga nahawe n'Imana, mpagaze mu guhamanya n'umwuka wanjye, ndavuze ngo haguruka ugende. Wabuze urubyaro ariko urarubona mu izina rya Yesu, wararwaye uraryamye, guhaguruka byaranze, ariko kubera ko utegeye amatwi iri jambo, haguruka mu izina rya Yesu. Iravuze ngo genda, iravuze ngo amamara, iravuze ngo komera. Haleluya. Nubwo itangira ryawe ryaba rito cyane, amaherezo wakunguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Nagira ngo nyumve neza, aho uri hose amaherezo wakunguka. Hana yarategereje, ategereza igihe, ariko amaherezo yarungutse, abona umwana nawe aya masaha. Aho uri hose tegereza Imana, kuko Imana yatubwiye ngo biracashoboka, ntabwo byari byagera kuri finali. Yesu Kristo ibasha gusohoza, ibasha gukora, ibasha kurengera. Aya masaha iratugirira neza. Wowe wategeye ijambo amatwi, aho uri hose, waba uri iwawe, waba uri mu kazi, waba uri mu modoka, waba uri mu ndege, waba uryamye hanze muri Amerika, waba uryamye muri Kongo, aho uri hose, mu Rwanda hose, muri Kigali, i Musanze, Rubavu, mwese nimwumve Imana ko hari icyo ishaka gukora ku buzima bwacu. Haleluya. Password ni ugusenga, password ni ugukurura Imana. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo buri wese iri jambo rimubere umumeze, ndagira ngo buri wese iri jambo ribe ijambo ryo kumukomeza, ijambo ryo kumuhembura, ijambo ryo guhembura ubugingo bwacu, aho umwanzi yatwihebesheje uhereye umunsi natsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ariko Imana y'amahoro, turi gusoza. Abantu mwese ahantu muri, nagira ngo mbabwire ngo muje kwizera. Aho uri wose wumva ugize kwizera guhagije, abari bafite imitima yihebye, abari babona ko birangiye, abari babona ubuzima bwabo buri mu kaga, abari babona Imana yarabibagiwe. Oya we, ntabwo yatwibagiwe, nta nubwo yaduteza rubanda. Ahubwo aho uri hose, reka uje mu kwizera, unyemerere muri aya masaha, ufate iminota 2 dusenge, turebe icyo Imana irakora. Waba warabuze urubyaro, ariko tugiye gusenga. Waba warabuze ibyo kurya, ariko tugiye gusenga. Reka kwizera kongere kumanuke. Waba waratepoje bikanga, ugashaka akazi bikanga, ariko itanga akazi ravuze ngo birashoboka. Reka haleluya. Ibidashobokera abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka. Abigishwa barabishatse biranga, ariko Imana ihageze irababwira ngo munyumve neza, ibyo mudashoboye, ibyo mudatekereza, ibyo mutifuza, ibyo mutagamberera, iyo bigeze kuri Yesu, iyo bigeze kuri Yesu bibasha gutitira bigatuza. Nagira ngo muje mu kwizera, nagira ngo muje mu kwizera, dusenga Imana, dusenga Imana rwose. Bantu mwese muje mu kwizera, duhamagara Imana. Inyuranya amaboko n'ibyaduhize, inyuranya amaboko n'ibishaka kutumira, inyuranya amaboko. Haleluya. Jehova Mesia Elohimu, Mana Imana ndaguhamagaye, reka unyuranya amaboko muri aya masaha, twongere twumve Imana ku buzima bwacu. Kaduce bugufi dusenge. Buri wese nahari ahamanya n'umutima, buri wese nahari akurura ubwiza bw'Imana, buri wese nahari abashe kumva hari icyo Imana ihembuye ku bugingo bwe. Haleluya. Nta burwayi Yesu atakiza, nta n'inzara Yesu atakiza.
nta naho Yesu atakugeza. Twamaze kumenya ko iyo tumaze kumwemerera tukemera kubana nawe, ibidushaka ibyo twifuza nibyo bidushaka, twe ntabwo tubishaka ahubwo biradushaka. Ngaho nyemerera dusenge, ngaho nyemerera dusenge, ariko nyemerera dusenge mu izina rya Yesu. Ndabashimiye mwese mwumvise iki kiganiro, ndabashimiye mwese mwumvise ubu butumwa bwiza, ndabashimiye mwese mwumvise ijambo ry'Imana, ndabashimiye mwese mwumvise amagambo y'Imana mukaba muyakomeje, ndabashimiye mwese mwateza ijambo ry'Imana kuri Gwiza TV. Mwese ndabashimiye mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibagure, Imana ibagwanirire, Imana ibakorere ibitangaza, mukomeze kuryoherwa n'ibyo tubaha Gwiza TV. Haleluya. Kadusenge mu izina rya Yesu. Mana mu izina rya Yesu, wera wa Isirayeli, Mana ivuga bikaba, Elohimu Adonai, Jehova Mesiya, Imana twiringiye, mukozi w'umuhanga, Imana iri mu ruhande rwacu. Ushimwe kunyeganyeje intebe z'abadayimoni, ushimwe ko hari abadayimoni wirukanye ku buzima bwacu, ushimwe ko hari ibyubohoye ku buzima bwacu. Hari abari barabuze urubyaro, ushimwe kuri Imana itanze urubyaro, hari abari barabuze ibyerekezo, ushimwe kuri Imana itanze ibyerekezo. Yesu Kristo, hari ababuze ijambo, ushimwe kubahaye ijambo, hari abo mu kazi bafitemo ibibazo, ushimwe kuri Imana ibikemuye, hari abamadeni, ushimwe kubohoye imitima, ushimwe Kristo. Ngaho ganza ku mitima y'abagutegereje, kandi ukomeze kudutera inyota zo kumva ijambo ryawe, ukomeze kudutera inyota zo kugukurikira no kugukunda, kugira ngo tuzagere ku mugambi wawe mu izina rya Yesu. Amen. Amahoro y'Imana bane namwe, Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.